Imana niyo ifite inyungu yego mu kuba aya madini bayafunga hakajyaho n'aya mabwiriza ndetse nyinshi kurenza uko Satani yaba afitemo inyungu bayafunze. Noneho reka twinjire noneho mu kibazo mbajije. Yego. Ese koko abantu ariko babanze bamenye ko umwe muri bo hagati y'Imana na Satani niwe wafunze zino nsengero, niwe uri gutuma aya mabwiriza agenda azaho. Noneho guverinoma yacu ikaba nk'abakozi bashyira mu bikorwa icyo umwe muri bo yagize gute yategetse hagati y'Imana cyangwa Satani. Noneho reka ninjire mu kibazo sasa. Ndi umuntu uba ushaka gusubiza ikibazo ntagiye kontere, ntagiciye hejuru ku buryo navangavanga ibintu. Noneho mu by'ukuri turabanza turebe iki Satani afite izihe nyungu mu kuba insengero zafungwa. Yego. Tunarebe ngo Imana se yo ifunze insengero ibifitemo izihe nyungu. Ndagira ngo mbwire abantu yuko niba hari ikintu Satani azi mu binyejana byabanje kuva kera, yego, nuko mu karengane, igihe itorero riri mu karengane ritotezwa, ribabazwa, abantu bapfa kubera ko bavuze Kristo, nicyo gihe Satani ahomberamo. Yego. Nicyo gihe abantu barushaho gukizwa no gukiranuka. Nicyo gihe ubuntu bw'Imana bwuzura mu bantu, nicyo gihe urukundo rw'Imana rusakara mu bantu, nibwo ubusabane bw'Imana bubyutse. Rero ntago Satani ashobora gukora ikosa ryo gufunga insengero ngo abuze abantu gusenga. N'ubundi abatazi Imana yabo ku mugani ibyo twavugaga, abatamenye uwabahamagaye, abari barimo ari akazu yazi, yego, nibo bashobora kureka gusenga. Ariko umuntu wahamagawe n'Imana uzi agaciro ko gusenga, igihe bavuze ngo nimwemerewe gusenga, nicyo gihe ahubwo abagiye gusenga by'ukuri. Bibiliya ivuga ku bagabo bajyanye i Babuloni, uri kumva? Kandi uri amahoro nshuti muvandimwe wowe udahwema kubana natwe umunsi ku munsi mu biganiro byacu. Nge nitwa Prince Robert umuhungu w'Imana, n'umuntu wese wumva uru rurimi kora subscribe kugira ngo ujye ubona notification z'ibiganiro byacu, ibintu bikomeze kugenda neza. Uri mu Rwanda, uri hanze yarwo, uri mu bihugu bigiye bitandukanye, Uwiteka naguhire kandi akomeza kwereke mu maso he heza. Mujye mwumva impanuro z'umukuru w'igihugu. Ejo bundi yatanze impanuro avuga ngo twizirike umukanda, hanyuma.